Ni special Rayon Sport. Umufana wa Rayon Sport, ndagushaka hano twicarane, tuganire mu minota mike tugiye kumara hano, mutaturire amakuru meza ahari, ubashe kuryoherwa. Mbabarira uze kubana nanjye mu gihe ubashe gukora kino kiganiro, niba uri bubashe kuza Kuri iyi kureba. special Hari Rayon ijambo Sport ngusaba. mbere ya Rayon Day. Ndagusaba ijambo. Ni promotion ida ngenzi yambura ubusa, ndyame muri stade bankubite inkoni 100. Ngo Nzeyimana, nibuka ko kuba mfana Kiyovu ntabwo bikuraho ko nkunda Rayon, ni nayo mpamvu Afana Kiyovu. Afana Kiyovu. Akunda Rayon. Agakunda Rayon. Azagera mwiva uje nabi, warengereye. Ariko hari igihe bavuga ngo wikojeje hagati y'ahantu kari hagati, wijombye hagati y'amaguru, uri buze kwisanga uri kudidimanga. Buriya nubwo mutari super manager, ntago azi kuvuga. Ahubwo buriya Jangwani, bro, Jangwani yari igihaha, Jangwani aravuga. Jangwani rero. Bamukuye ivata mu kanwa uramunika. Jangwani Noneho rero Jangwani rwose. urabona ko afite viva yo kuvuga, ibintu bimuvamo, aratanga analyse ukazibona. Ariko se Mana yanjye, kuba uri umugore n'umugabo, umugabo yafungwa ugahita ushaka undi mugabo, iyo afunguye buriya murebana gute? Nta kindi mwapfaga. Twabonye ariko n'ubundi mu Cyangwa kuba wambaye igikasha place kuva muri ari APR. Aho rwose ni n'urucabana. Nk'uko twumvisha amakuru ari guhwihwisa ngo Rugaju Rigani yaba yamaze gusezerwa kuri RBA, ndasaba umureyo, mbasaba nyamuneka duhuje ubumwe bw'abareyo, duhuje igikundiro kuri Gikundiro yacu. Kakantu kumve, duhuje igikundiro kuri Gikundiro yacu. Tukaba duhuje kuba turi abareyo. Muze kunyemerera uze kuza kuri uriya munsi wa Rayon Day wambaye ubururu n'umweru. Igihe cyose Rayon yatanga umusaruro kuri Rayon Day, izagaragaza urwego rw'uko umuntu wese muri uno mwaka na performance yayo yagira ikintu ayitegaho cyangwa yagira ikintu avuga izageza ku bakunzi bayo. Ikindi ndibukubwire ni igihe cyose wumva ko uzaba uri kuri uriya munsi, uzagaze kwireka ufane, bizaduha iki? Image nziza yo kuvuga ngo bya bintu barimo ni ibyabo, bya bintu barimo babiteguye, Barabikunda. bya bintu barimo byagaragariye public n'inyuma y'igihugu, ababibonye byasaga neza. Wa n'izindi kipe wenda zo hanze zize Liga Rayon Sport yazaapproachinga. N'umuterankunga arabanza akaba bari abantu azaca no baburanitse kuraza. kuriya. Azamu yamaze gutera agatebe. Azamu yamaze gutera agatebe, aravuze ati: "Uyu mukino ni uwanjye." Bivuze yuko Bazi mu gihe agaciro cyose ka Rayon Sport. iriya brand izaba yuzuye hariya ku ma screen, abaterankunga, abayamamaza amaze kuba benshi.